Bakunzi b'umuyoboro wa YouTube ibanga ry'ukwemera turabaramukije. Mugire amahoro y'Imana. Abenshi mwifuje ko twakwihutana igice cya kabiri cy'ikiganiro umuti ku byonnyi byugarije umuryango. Ngiki icyo gice cya kabiri kiraje. Urugo rurangwa n'ubudahemuka. Twiyibutse ko ikiganiro cya mbere umusaserdoti wakiduhaye yavuze muri rusange ibibazo cyangwa se ibyonnyi byugarije umuryango, atwizeza ko azagenda bicukumbura buhoro buhoro kandi akatwereka n'ibisubizo kugira ngo tuvome kw'iyo soko idakama y'urukundo rw'Imana. None iki kiganiro cya kabiri se kiratugezaho iki? Kiratubwira iki? Waba wubatse se urugo kandi wifuza ko urugo rwawe rushingira ku rukundo n'ubudahemuka? Muri iki kiganiro urasubizwa. Waba ufite abana bato, bamwe bakibarirwa mu matsinda y'abana nko guhera ku myaka 5, 6, 7, 8 kuzamuka, ba bana bari mu cyiciro cyo guhabwa Ukarisitiya ya mbere. Iki kiganiro kiragufasha kugira ngo ugende winjiza abo bana batoya mu iseminari y'urukundo. Iseminari twakwita nka pepiniyeri, aho utwo twana duto uzadukuzamo urukundo nyarwo rubategurira isakaramentu ryo gushyingirwa mu myaka izaza n'urugo ruzima rurangwa n'urukundo n'ubudahemuka. Waba se ubyiruye abajene, ba bandi bari mu myaka yo guhitamo umuhamagaro wabo, bari mu myaka yo gukunda no gukundwa, bari mu ndoto z'urugo bazubaka, bari mu myaka yo gushishoza ngo ninde unkunda by'ukuri, ninde umbeshya, ninde undyarya? Barangire iki kiganiro baravomamo byinshi. Ariko niba uri n'umujene, umusore, inkumi, wigerera kuri uyu muyoboro, ifungurire maze uyu muyoboro ugufashe wihugure, wumve ukuntu ufite umuhamagaro mwiza, kandi iki kiganiro kiragufasha guhitamo kumenya niba ukundwa by'ukuri cyangwa niba bakubeshya. Waba uzi abitegura kurushinga mu mezi ari imbere? Wabarangiye uyu muyoboro ko ari ishuri rizima, ku buryo bagenda bihugura, bipima, bareba niba koko bazagira urugo ruzima rurangwa n'urukundo n'ubudahemuka. Waba se uri umuyobozi? Uri umusaserdoti, umushumba, uwihaye Imana, umupasiteri, umufurere, umubikira? Mwese uko mbarondoye muvuka mu muryango, kandi buri wese mu nshingano ze abereyeho kurengera umuryango. Niyo mpamvu iki kiganiro nawe kiragufasha kugira ngo urusheho gufasha abandi, kandi ube umuvugizi n'umurengezi w'isakaramentu ryo gushyingirwa n'umuryango. Muri iki kiganiro kandi turumva byinshi tutari tuzi. Wari uzi ko burya umugabo atari impano yihariye y'umugore, n'umugore atari impano bwite yihariye y'umugabo? Ntabwo ari kado prive. Wari uzi ko burya ari impano y'Imana? Umugabo ni impano Imana iha umugore, kandi akaba uwe bwite. N'umugore ni impano y'Imana mbere na mbere, Imana iha umugabo. Muraza kumva ibanga ry'ibyo bintu. Waba usobanukiwe n'ibintu 4 by'ingenzi biranga urukundo rw'abashakanye?
ibintu bine bidatana. Kimwe iyo kibuzemo, rwa rukundo ruba runusuye, ntiruba rwuzuye, kandi ruba rwugarijwe n'ibibazo byinshi. Ibyo bintu bine umusaseredoti arabicukumbura maze abitugezeho, natwe twipime dutekereze, turebe imiryango tuvamo uko imeze, cyangwa turebe imiryango bamwe bubatse uko imeze. Waba uzi igihe imyiteguro y'isakaramento ryo gushyingirwa n'ubuzima bw'umuryango itangirira? Hari abarambwira bati habura amezi 2 cyangwa 3 muri paruwasi zacu. Reka da! Uraza gusobanukirwa ko burya n'umwana uri mu matsinda y'abana hari imyiteguro ku isakaramento ryo gushyingirwa n'umuryango agomba guhabwa. Ntitukabavutse uburenganzira bwabo. Wari uzi ko n'umujene, umwangavu, umwari, wa wundi uri mu myaka 14 n'itanu n'itandatu n'irindwi, utari wanageza no ku myaka y'ubukure, nawe ari uburenganzira bwe gutegurwa byakure ku isakaramento ryo gushyingirwa n'ubuzima bw'umuryango. Ibyo nabyo ni uburenganzira bwe. Niyo mpamvu umusaseredoti aratubwira ibice 3 by'ingenzi bikwiye kuranga imyiteguro y'isakaramento ryo gushyingirwa n'ubuzima bw'umuryango, abihereye mu bwana, abizamuke mu bugimbi, akomeze habura y'amezi make cyane, kugira ngo abakundanye bahane isakaramento ryo gushyingirwa. Nta kwivutsa rero iri shuri ry'ubuntu, ubumuntu n'urukundo mu muryango. Byose murabisanga kuri uyu muyoboro YouTube channel Ibanga ry'Ukwemera. Murakigezwaho iki kiganiro na Padiri Fraterne Nahimana, umusaseredoti wa Diyoseze ya Nyundo. Bavandimwe, Kristo Yezu akuzwe. Mu minsi ishize twaganiriye ku muryango, tugaruka ku gaciro k'isakaramento ryo gushyingirwa ariyo shingiro ry'umuryango, tureba zimwe mu ngingo zadufasha gukomeza kuzirikana umuryango mu mugambi w'Imana rurema, ari nako dukomeza gushishikarizwa kwibanda ku gushaka kw'Imana ngo twubake imiryango yacu. Uyu munsi tugiye gukomeza agace ka kabiri kazakurikirwa noneho no kwinjira mu gusesengura bimwe mu bibazo by'ibanze dusanga mu muryango, ari nako dushaka igisubizo ingo z'abashakanye ba Kristo zatanga kuri ibyo bibazo by'ingutu. Uyu munsi rero reka tuzirikane ku tundi tugingo 3. Akambere kagira kati ugushyingirwa ni kubahwe kuko ari ishingiro ry'umuryango. Reka duhere ku magambo dusanga mu byanditswe bitagatifu. Nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akibumbira ku mugore we, maze bombi bakaba umubiri umwe. Ibyo tubisanga mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 2 umurongo 24. Aya magambo aduhishurira ukuri gukomeye kuko biyemeje kwinjira mu mugambi w'Imana wo kubana nk'umugabo n'umugore, hari ibyo baba biyemeje. Ni amagambo atwereka yuko abo basiga ibyari bibafitiye agaciro gakomeye, basiga ababyeyi babo, ariko nanone kubera impamvu ikwiye kubaho cyane yo kubana n'undi, yo gushinga urugo, yo gushinga umuryango. Ni ugusiga ibyiza usanga ibyiza kurutaho, ni ugusiga ibyo utari wanze ariko usanga ibyo ukunze kurutaho, ni ugusiga umuryango uvukamo wagufashije kuba uwo uri we, ukajya gushinga undi muryango mushya. Muri ubwo buzima bushya buba butangiye ku bw'isakaramento ryo gushyingirwa abashakanye bahana, umwe mu bashakanye abona muri mugenzi we impano y'Imana. Ashatse yamubwira ati nubwo wanyihaye nanjye nkaba nakwihaye,
ariko umenye ko Imana ariyo yakumpaye mbere. Ndetse yanakongeraho amagambo atagira uko asa dusanga mu gitabo cy'indirimbo ihebuje avuga ati uwo nkunda ni uwanjye nanjye ndi uwe. Abashakanye ibyo bagomba guhora babizirikana, kuba uwundi, uri uwe nawe ni uwawe, kandi mwese muri ab'Imana, kandi mwese umwe Imana yamuhaye undi nk'impano ikomeye. Uburemere bwo kwiyemeza kwiha undi, kubana nawe ntaho umukinze, ntaho umuheje, kandi ukanamwakira nk'uko nawe aba akwihaye, ni ryo shingiro mu by'ukuri ry'umubano w'abashakanye. Ni naho umubano w'abashakanye utandukanira n'undi mubano tubona mu nshuti zisanzwe. Ni ikimenyetso cy'urukundo rutagabanyije. Mu nyandiko ya Papa Pawulo wa gatandatu, Humane Vitae, umutwe wa 9, niho dusanga ibintu 4 by'ingenzi biranga urukundo rw'abashakanye. Akambere ni urukundo rwuje ubumuntu. Ese urukundo rwuje ubumuntu ruteye rute, ari narwo rwagombye kurangwa mu ngo z'abashakanye? Uko ndayangenda mvuga buri kagingo, urugo rw'abashakanye rugerageze kuzirikana, rurebe ko rubayeho, rurebe niba imibereho yabo hari aho ihuriye n'uko nguko inyigisho za Kiliziya zibitubwira. Akambere rero ni urukundo rwuje ubumuntu. Ni urukundo rurenga ibyiyumviro by'umubiri, rugasingira na roho y'uwo mwashakanye. Rugafasha abashakanye kugira umutima umwe na roho imwe, buri wese agamije gufasha mugenzi we kuba umuntu nyamuntu kurushaho. Aho ni hahandi umwe mu bashakanye iyo abonye hari ibituzuye cyangwa ibikocamye, ibitanoze se mu myumvire n'imyitwarire ya mugenzi we, atihutira kumushinja, ahubwo ikimushishikaza ni ukwibaza niba yarujuje inshingano y'urukundo yo kumufasha kuba umuntu nyamuntu kurushaho. Ibyo rero binajyana n'imbabazi. Ubumuntu butuma umugirira imbabazi na mbere yuko azisaba, ibyo yagaragaje bidahwitse ukabyumva ukabyakira. Aka kabiri ni urukundo rwuzuye. Abashakanye ni inshuti zirenze izo dusanzwe tubona. Banyurwa no gusangira byose ntacyo umwe akinze undi, kandi mu byo umwe agira undi bakazira kubaho mu mibare ya hato na hato, ngo ubwo yakoze akantu keza nanjye ndakora ibyiza, ubwo ibi yabyishe nanjye ndabyica, nawe aze kubona yuko namugaye. Oya, ibyo si byo. Urukundo rwuzuye rufasha umwe kubaho agambiriye gukungahaza mugenzi we abigiranye ubwitange. Aka gatatu ni urukundo rurangwa n'ubudahemuka kandi ruzira kwinjirirwa kugeza ku rupfu. Mu Gifaransa twakwita ngo ni amour fidèle et exclusif. Ubwo budahemuka abashakanye basezerana ku bushake bwabo igihe bagiranye igihango mu isakaramentu ryo gushyingirwa, buganisha ku kuba urukundo rwabo rudasangirwa. Aho byumvikane neza, ntawe ukwiye kurwinjirira. Ni urw'umugabo umwe n'umugore umwe, nta gusohoka aho ngaho. Aha niho bamwe bagira abagore benshi cyangwa abagabo benshi baba bamaze guca intege urukundo nyarwo, kuko rwa rukundo rudasangirwa baba batangiye kurusangira. Ubundi ni urw'umugabo umwe n'umugore umwe. Ni umugore umwe uruha umugabo umwe, umugabo akaruha umugore umwe, bakarusangira bagahuriza hamwe. Kirazira rero ko hagira undi ubyinjiramo. Aka kane ni urukundo kandi rwagenewe kurumbuka no gutanga ubuzima, amour fécond. Urukundo rw'abashakanye ntibashobora kurwihererana mu mubano wabo ngo biciraho, ahubwo rwagura umuryango
havuka ubuzima bushya, havuka abana. Ugushyingirwa n'urukundo by'abashakanye mu miterere karemano yabyo biganisha ku kubyara no kurera. Hahandi tuzumva abifuza kubana ariko badashaka kubyara, muzamenye ko hari igipfuye mu myumvire ku mubano w'abashakanye. Hari ikizaba gipfuye mu rukundo rwabo, kuko urukundo rujyana no kurumbuka no gutanga ubuzima bushya. Kugira ngo abantu bashobore kwiyumvisha neza icyubahiro gikwiye ugushyingirwa, nta handi twasanga igisobanuro kirenze icyo duhabwa n'ibyanditswe bitagatifu uko tubisanga mu gihe cy'iremwa. Si byiza ko umuntu aba wenyine. Abashakanye babaho bitagatifuza mu rukundo uko twaruvuzeho, ari nako bakomeza kwitagatifuza bakira abana bahabwa n'Umuremyi, bityo bakanagira inshingano yo kubarera mu buryo budakwiye kunyuranya n'umugambi w'Imana. Umwana mbere yo kuba ikimenyetso gikomoka ku gushaka n'umugambi by'ababyeyi, ni impano y'Imana. Reka tuve ku yindi ngingo ya kabiri. Birakwiye gutegura neza isakaramentu ryo gushyingirwa n'ubuzima bw'umuryango. Kubera inshingano n'ubutumwa by'abashakanye, ubwiza n'agaciro umubano wabo wifitemo, ndetse ufitiye sosiyete muri rusange, ugushyingirwa gukwiye gutegurwa neza. Koko rero, ni umusingi w'umubano w'igihe kirambye, ugomba kubakwaho inzu itagombye guhirikwa n'imiyaga y'amoko yose. Imyiteguro yo gushyingirwa ikorwa mu gihe kirekire kandi ikagirwamo uruhare n'abantu benshi. Ugushyingirwa ni ka kabando k'iminsi gacibwa kare kakabikwa kure. Abashakanye Imana yahaye kwibaruka bajye bibuka ko gutegura umugore n'umugabo w'ejo hazaza biri mu burere bakwiye guha abana babo igihe bahana isakaramentu ryo gushyingirwa, biri mu byo basezerana. Muri ibi bihe turimo, ni ngombwa guhurira abana bacu dushaka umwanya ukwiye w'imyiteguro yo gushyingirwa kuruta uko byahoze. Dukwiye kurenga ya myiteguro yo hambere, aho umuntu yahabwaga n'ababyeyi bonyine uburere. Ababyeyi babaga bizeye ko indangagaciro na za kirazira zarangwaga mu muco byakunganira uburere bahaye umwana wabo, kandi bakagira icyizere y'uko urugo ruzashinga rugakomera. Mu ndangagaciro umwana yarererwagamo, yakuraga hari ibyo yubaha n'ibyo atinya, azi gushishoza no gushyira mu gaciro. Ubu ni ukwitonda. Umuco ugenda ukomwa mu nkokora n'udushya tuva ahandi, kandi aho duturuka bamaze kwambura gushyingirwa n'umuryango agaciro Imana yabihanganye. Ni ukuba maso, amazi si yayandi. Hanze y'urugo rw'ababyeyi, uzashinga urugo rw'ejo hazaza ahahurira na byinshi, ibimusenya bikaruta ibimwubaka. Urugo rw'ababyeyi babanye neza ntiruzatangazwe no kumva uwo bibarutse agira ati gushyingirwa ni ukwigerezaho. Gushyingirwa byambuza kubaho mu bwisanzure. Gushyingirwa ni nko kwishyira mu gifungo, kandi ntawambujije ubwigenge. Muri iki gihe turimo, kuba bashakanye bakumva mu bibarutse ibitekerezo nk'ibyo ntibikwiye kubatangaza, kuko abana babo banyura henshi, bagasoma byinshi, bakumva byinshi, bakabona byinshi mu buryo bworoshye binyuze mu miyoboro y'itumanaho ryihuse n'imiyoboro nkoranyambaga yabaye myinshi kandi ntihwema no kwiyongera. Birakwiye kwita ku burere bw'umwana, agaherekezwa mu mikurire ye, ahabwa inyigisho zazamufasha guhangana n'ibyo byose azahura nabyo, kugira ngo azabashe kurenga iby'isi imukikije izamwinjizamo bibangamiye ukwemera kw'ababyeyi be.
bazashinga urugo bakeneye cyane cyane abatoza kumenya ibidahungabanya indangagaciro z'urugo bifuza kuzashinga kandi zitavuguruza imyemerere yabo. Umuryango umuntu avukamo ni wo wa mbere utegura uzashinga urugo, ariko hari aho udashobora kugera, akaba ariyo mpamvu hakwiye no kwitabazwa impuguke n'abasobanukiwe kurushaho ngo haboneke ibisubizo ku byo ababyiruka baba bibaza. Muri iki gihe abitegura gushinga urugo bumva byinshi biturutse ahatandukanye, kenshi ntibamenye ibyabagirira akamaro n'ibyabashora habi ejo hazaza. Duhereye ku nyandiko Familiaris Consortio, reka tuvuge ku bice bitatu by'ingenzi Kiliziya itwibutsa bikwiye kuranga imyiteguro yo gushyingirwa n'ubuzima bw'umuryango. Nk'uko twabivuze haruguru, iyo myiteguro ntituyumve nka ya yindi ikorwa mu byumweru bya mbere, ibyumweru bya nyuma cyangwa se ukwezi kwa nyuma ngo umuntu ahabwe isakaramentu ryo aha na mugenzi w'isakaramentu ryo gushyingirwa. Ni imyiteguro yo mu gihe kirekire ihera mu bwana. Agace ka mbere ni imyiteguro ihabwa abakiri bato, yitwa ngo ni préparation lointaine mu rurimi rw'igifaransa. Muri iyi myiteguro ibibwirwa abana ni bya bindi byoroheje biri ku rugero rw'abakiri batoya, mbese nk'abari mu matsinda y'abana cyangwa se utugoroba tw'abana. Bikanumvikana neza yuko iyo tuvuze ngo umuntu uri muri icyo kigero ari gutegurirwa kuzashinga urugo, abenshi barikanga. Ariko nyamara iyo bitatangiriye icyo gihe, haba igihe umuntu ashaka kujya kubwira umwana uko yazashinga urugo rwe, agasanga igihe cyararenze, agasanga yararengeranye. Ni byiza kubona mu mwana muto umugore cyangwa umugabo w'ejo hazaza, bityo agafashwa hakiri kare kubyitegura. Ni igihe cyo gutoza umwana ko yifitemo ubukungu bwinshi, kumwereka ko hari imbaraga yifitemo zikwiye gushyigikirwa, zikwiye kumufasha kugera ku cyiza, kumwereka ko hari intege nke yifitemo ku buryo akwiye gufashwa no kuramirwa, kumwigisha kunoza imibanire ye n'abandi. Umwana atozwa kumenya guha icyerekezo gikwiye ibyifuzo bye mu mibanire n'abandi badahuje igitsina, ari nako atozwa uburyo bwo kwitwara imbere yabo ariko bitari ukubahunga. Muri iki cyiciro bamwe mu babyeyi babura aho bahera ngo bahugure abana babo, ngo babaganirize, cyane cyane iyo ari ingingo ziganisha ku mikorere n'imihindagurikire y'umubiri wabo, ku buzima bw'imyororokere. Mu muco wacu biragorana, ariko igihe kirageze ngo bikunde bivugwe. Ni hamwe umwana abaza bakamutwama, bakamubuza kuzongera kuvuga ibintu nk'ibyo. Nyamara ahubwo ni amahirwe ababyeyi baba bari bagize yo kugira ngo ibintu nk'ibyo babibazwe n'umwana wabo. Iyo utabimubwiye kandi afite amatsiko, ntashirwa atabajije abandi, kandi bashobora kumusubiza bamuroha habi. Umwana abwirwa ku gushyingirwa nk'umuhamagaro, hatirengagijwe no kumubwira ku muhamagaro wo kwiha Imana nk'umusaserdoti cyangwa uyeguriye Imana. Birumvikana ko ibyo umwana abwirwa bigomba kuba biri mu mvugo yoroheje cyane yabasha kumva. Mu muco wacu kuganira n'abana kuri twose, umuntu abaha ibisubizo bikwiye muri ya myaka y'amatsiko menshi ntibyoroha, ariko ababyeyi bakwiye kubyiga muri iki gihe tugezemo kugira ngo bahangane n'ibibazo bisenya umuryango ejo hazaza, kuko tudafatiranye abana bakiri batoya ntacyo twazageraho. Ikindi ni uko ababyeyi baturanye, ababyeyi b'inshuti basangiye ukwemera b'abakristu bashobora no gufashanya muri uyu murimo wo kumurikira abana babo.
aka kabiri, imyiteguro yegereje. Aka mbere, muri iyo myiteguro navuze yuko ari imyiteguro ihabwa abakiri bato, babandi twagereranyije n'abari mu matsinda y'abana. Imyiteguro yegereje ni iyahabwa urubyiruko, iyahabwa abiga nko mu mashuri yisumbuye, tubita ngo ni préparation prochaine. Ni ibyabwirwa urubyiruko mu mahuriro atandukanye. Uwagize amahirwe yo kwigishirizwa mu muryango n'ababyeyi mu bwana bwe, akomezwa gufashwa cyane cyane mu nyigisho za gatigisimu yitegura guhabwa amasakaramentu. Ni igihe cyo kubwirwa ku isakaramentu ryo gushyingirwa, hibandwa cyane cyane ku bituma abarihana babana neza, mbese bitanyuranyije n'ukwemera kwabo n'imigirire ikwiye urugo rwiza. Isakaramentu ryo gushyingirwa baribwirwa hatsindagirwa ko riha abantu kwinjira mu mubano uhuza umugabo n'umugore. Aho ngaho bakanababwira mu buryo bweruye aho uwo mubano uhuza umugabo n'umugore utandukaniye n'umubano usanzwe. Ibyo kandi bijyana no gucukumbura bimwe mu bibazo birangwa mu mibanire y'abashakanye, mu mushyikirano wabo, ku myumvire ikwiye yo kuba umubyeyi. Ni igihe cyiza cyo gufasha abana kurenga ya myumvire ishaka kugenda itwototera yuko umuntu wese agomba kwishimira icyo ari cyo. Uw'Imana yaremye ari umuhungu akabyishimira, uw'Imana yaremye ari umukobwa akabyishimira. Bakibutswa yuko uwaremwe ari umugabo, uwaremwe ari umugore, ubwuzuzanye bwabo ari bwo butuma umuryango ukomeza kuramba, ukomeza gukomera. Inyigisho zituma urubyiruko rumenya imikorere y'umubiri wabo nazo zitangwa muri iki gihe hifashishijwe abifitemo ubumenyi bwisumbuye. Ni igihe cyo gutekereza ku murimo, ku mutungo w'urugo. Muri iki gihe urubyiruko rutozwa kwitegura kuba rwagira uruhare mu iyogezabutumwa ry'indi miryango, hashimangirwa ubuvandimwe, ubufatanye bugaragara mu miryango ya Gatolika, amahuriro atuma ibyiza by'imiryango bikomeza gusangirwa. Akagingo ka gatatu ni imyiteguro ya vuba. Noneho ni imwe ihana, ni imwe ihabwa abagiye gushyingirwa mu bihe bya vuba, muri ibyo byumweru, muri uko kwezi. Ni imyiteguro ikorwa mu mezi n'ibyumweru bibanziriza ihimbazwa ry'isakaramentu ryo gushyingirwa. Ni igihe cyo gusuzuma niba ibisabwa n'amategeko ya Kiliziya byuzuye ngo hitegurwe gushyingirwa. Ni umwanya kandi wo gutanga urumuri kuri zimwe mu mpungenge abifuza gushinga urugo baba bafite mu kwemera kwabo, no ku buhamya mu buzima bwa gikristo bubategereje. Muri iki cyiciro cy'imyiteguro hasobanurwa neza iyobera ry'urukundo rwa Kristo na Kiliziya ye, inema y'Imana muri iryo sakramentu n'inshingano umuntu ahabwa muri ryo. Abitegura bashishikarizwa guhugukira guhimbaza uko bikwiye liturujia bahandamo isakramentu ryo gushyingirwa. Nk'uko rero nari nabibabwiye, inyigisho y'ubushize ndetse n'iya none byasaga naho ari muri rusange cyane. Mu nyigisho zizakurikiraho tuzagenda ducukumbura kurushaho. Ni hahandi tuzareba ibyugarije umuryango, tukabivuga noneho mu mazina yabyo, kandi ari nako dushakira hamwe ingamba abashakanye b'abakristo bafata kugira ngo barwane nabyo, ukwemera kwabo kwe guhungabana, umuryango wabo we guhungabana, ahubwo ukomere muri wa mugambi w'Imana rurema. Harakabaho umubano w'abashakanye, harakabaho isakaramentu ryo gushyingirwa ari ryo uwo mubano wubakiyeho, harakabaho Kiliziya itumurikira ikoresheje ivanjiri ya Kristo ngo imiryango yacu ikomere. Mwese rero mugire umunsi mwiza. Mwari kumwe na Padiri Fraterne Nahimana.